ibimenyetso birukonjesha rimwe na rimwe bigenda byiyaktiva bigenda byizana ntumenye uko bije ibitandukanye abantu masengere si bibi ni byiza n'abasengera ariko ngombe mbanze menye ngewe ndinde ngewe y'imbaraga yitwa kurinda ubuhamya ndayifite ubuhamya bwanjye ngewe uvuga n'ubuhe iyo ni imbaraga ya gatatu imbarege wabo nka umuvandimwe wabo bari kuganira umuntu agatinywa gusenga Imana yambaye isengeri harabona amaze kumenya ajya mu gitanda agiye kuryama yamara kwinjira muri supaneti ngo agiye gusenga ngo wajya kureba umuyobozi wambaye isengeri abakurikiye kwizera Yesu TV turabasuhuje mwese mu izina rya Yesu aho muri hirya no hino ku isi ku migabane itandukanye uyu munsi dufite umugisha wo kubona umukozi w'Imana Evangeliste Boniface ndagira ngo abasuhuze hanyuma atubwire ikiri ku mutima Imana yamuhaye murakoze cyane nejejwe n'Imana impaye umwanya mwiza kuba mu kiganiro kuri channel yitwa Kwizera STV kandi nshimira mushumba Kanyabyega Dr. Kanyabyega Silasi ndetse n'umuryango we n'abakunzi ba Kwizera STV bakurikirana ibiganiro uko bivuze rero nitwa Singira nka Boniface ni umuvugabutumwa bwiza ni mu gihugu cy'u Rwanda nkunda abantu bose muri rusange bakunda gukurikira Kwizera STV ngize umugisha rero kugaruka mu kiganiro cy'ijambo ry'Imana hari haciye iminsi mvuze ko nshimye Imana ko ku intangiriro y'ukwezi kwa 12 dusoza umwaka 2021 ari umugisha tugeze kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana ntabwo twabura gushima Imana iduhaye uyu mwanya nk'uko yabivuze nta kindi buze gukora ahangaha uretse kuganira ijambo ry'Imana navuga ngo ni iryo gusoza umwaka ndetse rikaba ni iryo gutangira umwaka ndagira ngo munyemerere dusomeye amagambo ari mu gitabo cya Zaburi Zaburi ya 84 turasoma murongo wa 6 n'uwa 7 ndetse n'uwa 8 Bibiliya iravuze ngo hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga hahirwa afite mu mitima inzira z'igisiyoni iyo banyuze mu gikombe cyitwa baka bagihindura ahantu h'amasoko imvura y'umuhindo icyambika imigisha bagenda bagwiza imbaraga umuntu wese wo muri bo aboneka mu maso y'Imana Siyoni. Amen. Dongeraho Yesaya ibice 40 umurongo wa 29 ngere kuri 31. Bibiliya iravuze ngo niyihe intege abarambiwe kandi utibashije imwongera imbaraga. Abasore b'imigenda bazacogora baruhe n'abasore bazagwa rwose. Ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya bazatumbagira mu kirere bagurukisha ababa nk'ibisiga baziruka be kunanirwa bazagenda be gucogora. Amen. Tugiye kuvuga hejuru y'imbaraga zisunika abera mu rugendo ndagira ngo ntangarize abantu badukurikiye dufite urugendo turimo turagenda aho tugana ni hehe ni mu ijuru muri imbyo yavuze ngo abagezeyo baragwiriye ni ukuvuga ngo igihugu tujyamo kirahari ariko naratekereje sanga inzira ijyayo ni umuhanda mugari urimo ambutiyaje urimo ibibazo bitandukanye ariko ndashimira Imana yateguye urugendo igategura n'imbaraga zisunika abarurimo muri imyaka 88 yaravuze ngo numva Yesu anyemeza ngo ko mbuze imbaraga niwe wenyine utwemeza ko tubuze imbaraga yageze ku gitero cya kabiri aravuga ngo niwe ufite imbaraga zihagije mu bintu Imana ifite ifite imbaraga zihagije ndatangariza abantu badukurikiye aho wawe uri ku isi hose mu bintu ugomba gusaba Imana ni imbaraga zisunika abera mu rugendo kubera ko tutari twagera iyo tujya ino turi dukeneye imbaraga uwateguye uru rugendo nyiri uyu mushinga yateguye n'impamba y'urugendo iyi mpamba nutayibona urugo ruzakunanira abana bazakunanira akazi kazakunanira n'itoro rizakunanira kubera iki kubera ko nta mbaraga ufite niyo mpamvu Dawidi yaravuze amagambo akomeye aravuze ngo hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga ngo hahirwa abafite mu mitima inzira z'igisiyoni ngo iyo banyuze mu gikombe cyitwa baka ngo bagihindura ahantu h'amasoko ageze ku murongo w'8 aravuga ngo bene abo ngo bagenda bagwiza imbaraga izi mbaraga abera bakeneye mu rugendo ntabwo ari imbaraga ziva mu buryo turya izo ni iz'umubiri
bitewe n'ibyo umuntu arya hari n'imbaraga ziva mu guterura ibyuma abantu bubaka imibiri yabo ariko hari izindi mbaraga zisunika bera mu rugendo izi nizo Yesaya yavuze aravuga ngo niyihe intege abarambiwe ngo nutibashije ngo imwongere imbaraga avuze amagambo meza aravuze ngo abasore b'imigenda ngo haraho bazagenda baruhe ngo bananirwe ngo ariko abategereje Uwiteka ngo ariko abategereje Uwiteka ngo bazasubizwamo intege nshya ngo bazagenda be kunanirwa ngo baziruka be gucogora ndagira ngo mbatangariza ko ibicogoza abagenzi muri rugendo ni byinshi ibibananiza ni byinshi ariko Yesaya Daniel yavuze amagambo akomeye avuga ko abantu bafite izimbaraga bakaba bazi Imana yabo ngo be nabo bazakomera hariho gukomezwa nuko wamenya Imana ibikomeje abantu ku isi ni byinshi hari abakomejwe n'amashuri hari abakomejwe n'akazi bakora hari abakomejwe n'imiryango bavukamo hari abakomejwe n'intebe bicayeho hari abakomejwe n'imiryango bashatsemo ibyo bigera igihe bikarangira ariko wa umurindi wo muri Jehova yire wavuze ngo ariko hari icyo nkwisabira mwana uzandindira ubugingo ngo kugera ku iherezo ryanjye buriya ndagira ngo mbatangarize ko mwe mudukurikiye ntabwo duha agaciro itangiriro oya duhereza agaciro iherezo aho urangirije umurimo iherezo ryawe ibikorwa bya nyuma abahanga baravuga ngo ibikorwa bya nyuma nibyo bizahesha ibya mbere agaciro ushobora gutangira neza ariko ukarangiza nabi uyu murimo turimo wivuga butumwa dufite abantu bawutubanjirijemo dufite nabo tuwukorana dufite n'abazakora nyuma muri ibi bintu tuzo abantu bagiye batangira urugendo bakarusoza neza ariko ni nabandi tuzi bagiye batangira urugendo bakarusoza nabi uhita wibaza ngo ese niba runaka yarakoze kugera kwa ruya rwego iherezo rye rikabiri ngiye iherezo ryanjye rizabirihe ariko mwuko umwanditsi yanditse aravuga ngo icyama ngapfurupfu nkurwa bakiranutse ngo ndetse ni iherezo ryanjye rikaba nk'iryabo ndagira ngo mbatangarize abakurikira kwizera Yesu TV abakurikira ibinyamakuru bitandukanye abasengera mu matorero atandukanye abaho mu miryango itandukanye ni mwishingikiriza imbaraga zisunika abera mu rugendo kankorerezime ho nicamake mu mbaraga nyinshi zisunika abera mu rugendo mvuge nkeya ndavuga nk'imbaraga nk'icumi ndazisoma Imana izaducira inzira wenda tuzajya tugenda tuvuga imwe ku yindi imwe ku yindi ariko muri aka kanya hari imbaraga zisunika abera mu rugendo nk'uko abatuye isi bafite imbaraga zibasunika nabivuze hari abasunikwa n'amashuri bize hari abasunikwa n'akazi bakora hari abasunikwa n'imiryango bavukamo hari abasunikwa n'abana babyaye ariko twebwe abajya mu ijuru abiteguye kuzaritahamo dufite imbaraga zidusunika imbaraga ya mbere isunika abera mu rugendo ni imbaraga yitwa umwuka wera mwuka wera mwuka wera ni imbaraga isunika abera mu rugendo ari ibintu abanyamatorero twisizemo tukumva ko umwuka wera ari uwo abantu basengera mu idini runaka hoya umwuka wera ni ingwate ni ikimenyetso cyagenewe cyangwa cyahawe umuntu wamaze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza kubera ko niyo mpamvu umwanditsi yanditse akavuga ngo abayoborwa n'umwuka bose nibo bana b'Imana uyu mwuka rero iyo wamaze kwemera ko umwuka wera w'Imana ayobora ubuzima bwawe ni imbaraga ya mbere isunika abera mu rugendo niyo mpamvu umwanditsi ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo w'8 yavuze ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera ngo nabamanukire ngo kandi muzaba abagabo iri jambo rivuga ngo muzaba abagabo uhite bibaza kuvuga ngo ese ubundi bari abagore iyo bivuze ngo bazaba abagabo biba bivuze iki bivuze ko hari imbaraga bakiriye zibaha kunesha ibyajyaga bibanesha iyo wakiriye umwuka wera uba uhawe izindi mbaraga zinesha ibyaha kuko umuntu udafite umwuka wera nta cyaha kibaho atakora yanica yanasambana yanaroga yanagambana ariko iyo ufite umwuka wera hari ibyaha udakora imbaraga ya mbere isunika abera mu rugendo ni imbaraga yitwa umwuka wera igihugu cya none isi ya none itorero rya none rikeneye abashumba rikeneye abadiakoni rikeneye abahanuzi rikeneye abaririmbyi rikeneye abayobozi buzuye umwuka wera kuko umuntu ufite uyu mwuka wera hari ibintu atagira by'amarangamutima dufite abahanuzi b'amarangamutima hariho umuntu akamuhanura bitewe n'ibyo amukeneyeho ariko ufite umwuka wera uyoborwa n'umwuka wera ukamenya gutandukanya indyo n'imoso iyo ni imbaraga ya mbere isunika abera mu rugendo imbaraga ya kabiri ni imbaraga yitwa gusenga imbaraga yitwa amasengesho iri jambo ni jambo rivugitse ubundi gusenga si ukuvuga gusenga ni ugukora kenshi usanga tubivuga
ariko ntitubikore. Gusenga ni ku mavi, gusenga ni ugusenga nyine, gusenga ni ugusaba, gusenga ni ukuganira n'Imana, gusenga ni ugusaba umuntu agirana n'Imana. Ikibazo dufite kugeza ubu ngubu, ndimo ndabona tubwira abantu gusenga ariko batazi iyo basenga. Ni ukuvuga ngo abantu ntibari bamenya Imana, nibwo bwoba dufite. Kuko uramutse ubaye waramenya Imana, wamenya n'uburyo uyisenga. Dufite abayobozi mu bihugu bitandukanye turimo, umuntu wese agira umugisha wo guhamagarwa n'umuyobozi w'igihugu arimo akamubwira ngo uze tubonane. Ndakurahiye, niba ufite imodoka ishaje ujya gutira ishyashya kubera uwo mugiye kubonana. Niba ufite imyenda ishaje uragerageza ukavuga uti ngiye kubonana n'umuyobozi, reka nshake utwenda twiza, ukagenda uri smart. Niyo ugeze imbere ye, imyitwarire yawe, imvugo yawe, kuko nicyo kiganiro kiba kizakurikirwa, ugerageza protocol idasanzwe ngo utazaseba wahuye n'umuyobozi. Ariko abantu barajya gusenga Imana na experience n'ubushakashatsi n'amakuru twumva, abantu barasenga amasengesho y'intege nke, bagasenga Imana nk'aho ari kolege wabo, nk'umuvandimwe wabo bari kuganira. Umuntu agatinywa gusenga Imana yambaye isengeri, harabona amaze kumenya ajya mu gitanda agiye kuryama, yamara kwinjira muri supaneti ngo agiye gusenga, wajya kureba umuyobozi wambaye isengeri, wajya kureba umuyobozi wambaye robe donwi. Ndagira ngo mbatangarize mu musenga, mumenye Imana musenga. Aya masengesho musenga, mwanditse yaranditse aravuga Yakobo 5:16, yaranditse aravuga ngo gusenga k'umukiranutsi ngo kugira umumaro mwinshi ariko yasenganye umwete. Bene data munkurikiye, umwete dushyira kuri channel, kuri YouTube, umwete dushyira kuri Facebook, umwete dushyira kuri WhatsApp, umwete dushyira kuri machine typing, umwete dushyira muri sport twiruka, tuwusize mu gushaka Imana twahindura isi. Isi yahinduka, ariko umwete abantu bafite ni uwo gushaka iby'isi. Si bibi, munyumve neza, iby'isi si bibi. Kuko ubona uri kuri vora utwaye biranejeje, kubona uri kumanika ku mesikariye uzamuka utaha iwawe ujya muri etaje ni byiza. Ariko se ibi bintu warabisengeye? Iyo usenga wumva uhamanya n'umwuka, kwiyo usenga ikumva. Hari ibyo aravuga ngo dufite Imana itabara abayo, ngo iyo dusenze iratwumva. Ariko se irakumva? Ufite umugore w'abandi watwaye, ufite umugabo w'abandi watwaye, ufite miliyoni z'abandi ucuruza wambuye, warangiza ngo urasenga. Ndagira ngo mbatangarize ko iyi mbaraga isunika bera yitwa gusenga, biradusaba imbaraga kugira ngo tube abanyamasengesho nyabo basenga Imana ikabumva. Imbaraga ya gatatu ni imbaraga yitwa kurinda ubuhamya. Kurinda ubuhamya, ubuhamya ni iki? Harimo abantu bashaka gutangirwa n'abantu ubuhamya bo batari bitangira ubuhamya. Ubundi mbere yo kugira abatanga buhamya, wowe ugomba kubanza kuba umuhamya w'ubuhamya bwawe. Ntabwo dukeneye kumenya kusenga, nusenga gusa. Wowe ubwawe nusenga, amasengesho yawe azaguhindura. Natwe bakureba tubone kuri umunyamasengesho, no kuza imbere ya kamera nk'uko nkaza kwirira babwira ngo ndi umunyamasengesho ngo nimuze mbasengere. Si bibi, ni byiza nabasengera, ariko ngombe mbanze menye njyewe, njyewe ndinde, njyewe y'imbaraga yitwa kurinda ubuhamya, ndayifite ubuhamya bwanjye njyewe uvuga ni ubuhe. Iyo ni imbaraga ya gatatu. Imbaraga ya kane, imbaraga yitwa kubabarira imbabazi. Dufite abantu muri rugendo bafite ba nyirasenge banga, bafite ba nyirakuru banga, bafite ba nyina wabo banga, kandi ugasanga ngo bari kujya mu ijuru. Nta muntu wangana uzajya mu ijuru. Ibintu byanyu by'urwango, ukagira abantu ukunda, ukagira urubano ukumva wabana na runaka kubera abantu. Iri jambo ryitwa urukundo ruri mu mibare. Abantu bakundaniye mu mibare, kamukunde kuko twiganye, kamukunde kuko azanshakira akazi, kamukunde kuko azangurira costume, kamukunde kubera ko azanjyana ibunaka. Ariko urukundo rw'abana b'Imana, Pawulo yandikira Abakorinto mu rwandiko rwe rwa 1:13, yaravuze ngo urukundo ntirwirarira, ntirugira ishyari, ntirwihimbaza, ariko urukundo rw'iki gihe iyo ugiye kurureba usanga ari urwo kwirata. Runaka ni njye wamugaburiye, ni njye wamubakiye urugo, ni njye wamushakiye akazi. Urwo rukundo ruriho akabazo. Imbaraga ya gatanu isunika abera mu rugendo ni imbaraga yitwa imbabazi, kubabarira. Hahirwa abanyembabazi kuko aribo bazazigirirwa. Niyo nari maze kuvuga. Imbaraga ya gatanu dukomerezaho ni imbaraga yitwa gukorera Imana. Gukorera Imana, iri jambo ryitwa gukorera Imana muryumva mute? Muritekereza mute? Pawulo yandikira Abefeso 5:10, yaravuze ngo kuko turi abo yaremye ngo ituremeye imirimo myiza ngo yo muri Kristo Yesu ngo iyi Imana yiteguriye kera ngo kugira ngo tuyigenderemo.
iyi mirimo Imana idusaba gukora. Hari umurimbyi yavuze ngo imirimo y'abera izibukwa. Hari imirimo izibukwa kandi imirimo yacu ngo izacishwa mu ruganda izasuzumwa. Uriya dufite imirimo izashya. Hari abantu bakoze imirimo itazava mu muriro, izahiramo pe. Kubera iki? Babikoze kugira ngo bamenyekane, bamamare, amazina yabo yandikwe. Ariko imirimo tugomba kugira ni imirimo Imana ireba, kavuga ngo runaka. Erega ubundi ntabwo byari ngombwa ko ibyo dukoze kwirirwa tujya ku bipublista, kubyamamaza, kubitangaza. Umurimo wose ukoze wukuye ku mutima ni imbaraga izagusunika. Yohana yaranditse igice cy'icyenda umurongo wa kane aravuga ngo nkwiye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa butarira. Aravuga ngo dore bugiye kwira. Ni igihe umuntu atakibasha gukora bijya bibaho. Hari igihe bwira cura burindira ikaza ukabona bwakwiranye rwose. Ariko umwanditsi w'umubwiriza 12 yaravuze ngo ujye wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe, ngo iminsi mibi itaraza, ngo n'imyaka itaragera, ngo ubwo uzajya uvuga ngo sinejejwe nabyo. Hari imyaka igera ugasanga neza neza imbaraga utakoresheje bigikunda, ugasanga byaragucitse. Ndagira ngo mbatangarize ko mwizi imbaraga zisunika bera mu rugendo harimo imbaraga yitwa gukorera Imana. Hita wibaza ngo ese Imana uyikorera iki? Ubanye ute n'Imana? Imirimo igushinga gukora urayikora. Imbaraga ya gatandatu, imbaraga yitwa kwihangana. Muri urugendo turasabwa kwihangana. Wambaza ngo ese wakwihanganira iki? Ari abana wabyaye, ari urushako wagize, ari ushobuje ukorera. Umurimo wose ukora iyi mbaraga yitwa kwihangana. Iyo utayifite ntushobora kurangiza. Uyu mwaka turimo, umwaka tugiye gusoza, bene data mudukurikiye kuri Kwizera TV, turababwira ngo mushake imbaraga yitwa kwihangana. Kuko iyo udafite kwihangana bitera kunesha. Iyo wihanganye hari ibyo unesha. Imbaraga ya karindwi, imbaraga yitwa urukundo. Yohana yaranditse mu byahishuwe aravuga mu minsi y'imperuka urukundo rwa benshi ruzakonja. Ndagira ngo mbatangarize ko iyi minsi turimo iragaragaza ko urukundo rwa benshi rwarakonje, kandi n'ibimenyetso birukonjesha rimwe na rimwe bigenda byiyakitiva, bigenda byizana. Ntumenye uko bije, ibitandukanya abantu, ibituma abantu batasurana, ibituma abantu batahoberana, ibituma abantu batasangira. Ibyo byose ni bimwe mu bimenyetso bigenda bigaragaza ko urukundo rwa benshi rugenda rukonja. Ariko wowe udukurikiye, wowe utwumva, gerageza ushake uburyo ukunda. Kuko Yohana yaranditse aravuga ngo gukunda mu mbuto z'umwuka wera harimo imbuto yitwa urukundo. Imbaraga ya munani ni imbaraga yitwa amasezerano. Urimbye aravuze ngo amasezerano yose uko Imana yatanga, aravuga ngo isi nubwo yavaho n'ijuru rikavaho, uwizera azabona amasezerano. Muri rugendo dusunikwa n'uko dufite amasezerano. Ugera aho ugera imbaraga zajya gushira, ukibuka ko hari amasezerano Imana yaguhaye. Ndashimira Imana itanga amasezerano. Mfite korari munda yitwa Injili Bora, ndabakunda n'inshuti zanjye barabizi. Barembye aravuga ngo Imana isezeranye ngo yarangiza igasohoza. Ngaho twebwe tubona ko nta nzira ngo Imana ibizifite ndetse nyinshi. Ndagira ngo utangarize ko inzira utazacibwa n'amafaranga ngo amafaranga aca inzira. Inzira umugabo ataca, inzira akazi katakubonera, inzira iyo ari yo yose utahabwa n'ibyo wiringiye, Imana irayifite. Inzira y'urubyaro, inzira y'ubukwe, inzira y'agakiza, izi nzira zose ni iz'Imana. Imbaraga ya cyenda, tugenda tugana ku musozo mu mbaraga zisunika abera mu rugendo, ni imbaraga yitwa kwizera. Kwizera, mwanditsi w'ibyakowa, mwanditsi w'Abaheburayo 11 yaravuze ngo kwizera ngo ni ukumenya udashidikanya rwose, ugafata ibintu bitariho ukabifata nk'ibiriho. Utagira kwizera, udafite kwizera, uru rugendo ntushobora kurangiza. Ese kwizera ni iki? Ubundi kwizera iki? Ngira ngo yicane ifite izina ryihariye ngo ni ukwizera Yesu TV. Ubundi abantu benshi bizeye amafaranga, abandi bizeye abagabo bashatse, abandi bizeye intebe bicayeho. Ariko ibi byose bijya bigeraho bikarangira. Uwo kwizerwa ni umwe, ni Kristo umwana w'Imana. Niwe dusaba kwizera muri urugendo. Kuko hari ijambo ngira ngo twakoze kwicano rivuga ngo abamwemeye bose bakizera izina rye.
yabahaye ubushobozi. Uyu niwe twizera, niwe mahoro yacu, niwe byiringiro byacu. Iyo umwizeye, mwanditse aravuga ngo ugushikamishije mu mutima, uzamurinda aba mahoro masa. Mbaraga ya nyuma tugana ku musozo isunika bera mu rugendo ni mbaraga yitwa ubwenge. Ubwenge n'ubumenyi ni ibintu bibiri bitandukanye. Ubona twiga amanywa tukiga ijoro tuba dushaka ubumenyi, ariko ubwenge Yobu 28:28 yaravuze ngo dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge. Kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Dufite injiji nyinshi muri iki gihe, tureba tukagira ngo abantu ni abanyabwenge barajijutse, ariko wajya kureba ibikorwa byabo ugasanga nta bwenge burimo. Ariko Yakobo yaranditse aravuga ngo muri mwe niba hari ubuze ubwenge ngo nabusabe Imana. Imana itanga ubwenge bwubaka urugo, itanga ubwenge burera abana, itanga ubwenge buyobora itorero, itanga ubwenge buyobora igihugu, itanga ubwenge buyobora ivugabutumwa, itanga ubwenge buyobora abahanzi. Imana itanga ubwenge. Tugiye gufata umwanya dusenge. Wewe wari udukurikiye, wewe wari kutwumva, izi mbaraga urumva uzifite. Tugiye kwinjira mu mwaka w'2022. Winjirane, ugiye kwinjira nayo izihe ngamba. Udufite abantu bagira imihigo akavuga ngo uyu mwaka ndumva nzakora ibi, ndumva nzajya mu ibi bihugu, ndumva nzacuruza ibi, ndumva uyu mwaka nzakora ubukwe, ndumva uyu mwaka nzabyara, ndumva uyu mwaka nzambara ibi, ndumva uyu mwaka umwaka utaha ufite izihe ngamba. Hari ijoro rimwe twaryamye tubyutse dusanga ibyo twari twiteze byose byahindutse. Ndabyibuka tariki 13/14 2020 corona yaraje. Abantu hari kuwa gatandatu twicaye imbere ya televiziyo tubona ministri aravuze ngo ejo nta materaniro ahari, ejo nta soko rihari, ejo nta bukwe buhari. Yewe we, ibintu birahagarara. Imbaraga abantu bari bishingikirije corona ibirazivanze, ariko hari imbaraga ndakumirwa. Izi ngizi ziva ku bantu bafite ubwenge bw'Imana. Nyemerera dufatikanye wowe dukurikiye, tubwire Imana ngo dukeneye imbaraga z'umwaka utaha. Hari umuhungu waririmbye aravuga ngo ariko ibihe ntibikatumara imbaraga z'umutima. Bantu imbaraga zarashize z'umutima, iz'umubiri barazifite. Ariko Luka yandika 1:80 yaravuze ngo nuko uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima, aguma mu butayu kugeza umunsi yerekewemo Abisirayeli. Fata umwanya dusenge, tubwire Imana ngo dukeneye imbaraga. Kandi izi mbaraga ntawe utazikeneye. Waba utunze amadolari, waba utunze amayero, waba utunze amapawundi, waba utunze amanyarwanda, waba utunze amakongomani, waba utunze indege, waba utunze imodoka, waba utunze igare, waba utunze moto, waba ufite umugore, waba utaramuzana, waba warabyaye, waba utarabyara, waba utuye iwawe, waba ukodesha, ukeneye izi mbaraga. Kandi buri muntu wese udukurikiye, uko byamera kose, ushatse washaka Imana, ntawe utazakenera Imana. Ibi mwigira ntawe utazakenera Imana. Hari ikizagutera gukenera Imana. Niba utaranahura nacyo, uzahura nacyo, kuko Imana irakenewe. Ubuzima bw'umukristo buva bukagera bukeneye Imana. Kubera iki tuyikeneye? Niyifite byose. Hari abaririmbye numvishe bavuze ngo idufitiye byinshi mu biganza byayo. Harimo ibintu byiza dufite kugira ngo tubibone, nuko tugwize imbaraga. Iyo utazifite bijya kuza bikajya ku bandi we, kubera ko wamaze kukamuka washiriwe ngo kuki ndasubizwa. Urasubizwa ute ugifite urwango muri wowe? Kuki ntabyara? Urabyara ute udakunda abana b'abandi? Kuki ndashaka? Urashaka ute udakunda abashatse mbere yawe? Kuki ntubaho? Urubaho ute nawe ntabo wubaha? Kuki ntayobora? Urayobora ute utayoboka abayoboye? Harasabwa imbaraga. Kadusenge tubwire Imana ngo Mana uduhereze imbaraga. Mana turagushimye, izina ryawe ryubahwe. Dushimye gukomera kwawe, wadusezeranije imbaraga. Izi mbaraga abantu bose bakurikiye kwizera TV turazibasabiye. Isi yose dukeneye imbaraga zituyoborera ingo, dukeneye imbaraga zituyoborera imiryango, dukeneye imbaraga zituyoborera itorero, dukeneye imbaraga zituyobora mu bihugu turimo. Kuko izi mbaraga iyo tuzifite, Mwami Imana, turavuga bikumvikana, twasenga amasengesho akagera ku Mana ameze nk'umubavu uhumura neza.
ndagushimiye Kristo kubwa bene data bakurikira ibiganiro, ndagushimiye kubwa bene data batera inkunga irivuga butumwa kugira ngo rigere kure, kubera ko ntago twabyishoboza twenyine, bisaba imbaraga z'uburyo bwose, kandi imbaraga wazibibye mu bera bawe kugira ngo nawe abashe kugaba amashami hirya no hino ku isi. Ngaho bana natwe turengere, kandi z'imbaraga zisunika bera mu rugendo, buri wese akomeza azakire, kandi zigeraho zimukura naho zimugeza mu izina rya Yesu. Amen. Shalom, shalom, Yesu abahe umugisha.